Ntiza nanjye numve, oh. High five, mzee. Si ukuzimiza nyine, ntabwo bazashona. Ariko nibashona mwana, umenye ko uzabyisobanurira. Napfura utwo twatsi nk'umwana muto. Nabyinga ipoto ntaby'imikino. Yewe we, iyi ni hit, none iyi ni hit. Iyi ni hit. Ejo umunsi mwiza abakurikiranye BJ TV. Indirimbo yitwa Ntiza ya Mr Kagame imaze gukora amabara akomeye cyane. Ah, iriya ni indirimbo njye ubwanjye niyandikiye. Njye indirimbo ni iyanjye, ninjye wayiyandikiye, ndandika, hanyuma nibwo kubwira Bruce Melody na Mr Kagame. Karame. Kuko buriya washatse gutanga iyihe message ko? Ahanini ubundi njye n'ariya magambo sinjye wayanditse, ni Bruce Melody wayashyizemo arayandika. Hanyuma nawe Meddy Beat uramuzi nyine, afunga umutwe, nako nyine kumwumvisha ibintu ntibyoroshye. Kuko ubwo nk'iriya ndirimbo amagambo yose arimo ngo gushinga ipoto, koko warishingaga he? Nanjye binyobere pe, kuko ubundi ahanini iryo jambo ubundi ryaturutse kuri Bruce Melody. Meddy Beat baravuze ngo yego, ngo byajyana.